ribe ijoro ry'amavuta y'Imana hejuru ubuzima bwacu. Turinginga Imana kugira ngo ibane natwe, itwiyereke, idusukeho amavuta yayo, idusukeho ubwiza bwayo, idusukeho urukundo rwayo, idusukeho imbaraga zayo no gukomera kwayo. Tubahaye ikaze aho muri hose, aho muherereye hose, mu mpande zose z'isi zitandukanye, mu bihugu n'imigabane bitandukanye. Turizera ko tugiye kubana imbere y'Imana aya masaha, kandi turizera ko turi bugire ijoro ry'umugisha, turi bugire ijoro ridasanzwe. Umuntu wese uri buze kuba imbere y'Imana araza kubona ukuboko kw'Imana, araza kubona imbaraga z'Imana, kandi araza kubona ubwiza bw'Imana, kuko Imana yacu yarasezeranye, nituyihamagara izitaba, nidukomanga izumva. Haleluya! Iyo duhamagaye Imana iritaba, iyo dukomanze irumva, kuko ihora mu ruhande rwacu, ihorana natwe, kandi ihora yiteguye kutwumva no kudusubiza no kutugirira neza. Haleluya! Yesu ashimwe. Ndazi neza yuko iri joro Imana iri buze kutugirira neza. Iri joro Imana iraza kutwiyereka, iri joro Imana iraza kutuganiriza. Hari ikintu kidasanzwe Imana iri buze gukorana natwe. Haleluya! Reka dusenga Imana, twinginga Imana ibane natwe, twinginga ukuboko kw'Imana kubane natwe, dusabe ikiganza cy'Imana kugira ngo kibe mu ruhande rwacu. Dusabe ukuboko kw'Imana kwiza kubane natwe. Imana yemere kutuyobora, yemere kutuganiriza, kandi idushyigikire mu bwiza bwayo no mu cyubahiro cyayo, mu rukundo rwayo no mu mbabazi zayo. Haleluya! Data, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rihambaye, mu izina rikomeye, mu izina rifite imbaraga, mu izina rifite ubushobozi, tuje imbere yawe nyaguhora ku ngoma, tuje imbere yawe gitare cy'amahanga, tuje imbere yawe Elohimu, tuje imbere yawe byiringiro bizima, tuje imbere yawe Uwiteka Mana ihambaye. Turakwinginze Mwami, twemerere ubane natwe. Turakwinginze gitare cy'amahanga, reka iri joro utwereke imbaraga zawe, reka utwereke urukundo rwawe, reka utwereke ikiganza cyawe Mana. Uwiteka byiringiro bizima, Uwiteka Mana ihambaye, vugana natwe Mwami, reka utuganirize Papa, reka utwereke ugukora kwawe, reka utwereke ikiganza cyawe. Dukeneye imbaraga zawe, kandi dukeneye umwuka wawe wera. Turagusabye byiringiro bizima, turagusabye Mana ihambaye, turagusabye Jehova, turagusabye murengezi w'ubugingo. Reka ukuboko kwawe kwiza kubane natwe iri joro. Reka imbaraga zawe zibe hejuru ubuzima bwacu. Reka ikiganza cyawe kitubeho Mwami, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rihambaye, mu izina rikomeye, mu izina rifite ubutwari, mu izina rifite ubushobozi. Uri ibyiringiro bizima, kandi uri Imana igira neza. Uri ibyiringiro bizima, kandi uri Imana ikomeye. Uri Imana yacu, kandi urahambaye Mwami. Uri Imana yacu, kandi urakomeye gitare cy'amahanga. Urakomeye, ugira neza, ushobora byose. Uri mwiza Mwami, uri mwiza kuruta uko twabivuga, uri mwiza kuruta uko twabimenye. Usumba byose, utegeka byose, uri hejuru y'amajuru,
uri hejuru y'ibyaremwe byose mwami. Turakwinginze iri joro papa, turakwinginze aya masaha, suka imbaraga zawe, suka ubwiza bwawe, suka gukomera kwawe. Mandore bosha karamasai uriyamande semene kereboze sakaramando uriyamande semene kereboze sakaramasai rabo shekere mosakando zemene kereboze sekandrea uriyabasha karamasai. Byiringiro bizima mani hambaye uwera wa Isirayeli, Jehova murengezi w'ubugingo, Jehova Elohim, mwami w'abami, Uwiteka Mana isumba byose, Uwiteka Mana ikomeye, tuganirize mwami, twihishurire gitare k'amahanga, twihishurire Mana nzima, twihishurire Mana ikomeye, twihishurire Uwiteka usumba byose, twihishurire Uwiteka byiringiro bizima, twihishurire Uwiteka Mana ihambaye. Reka mwami utuganirize amasaha, reka udusubizemo imbaraga, niwe Mana isubizamo intege abarambiwe, ababuze uko bagira, abihebye. Uri Uwiteka Imana ibasubizamo imbaraga. Dusubizemo imbaraga iri joro mwami, dusubizemo imbaraga iri joro Uwiteka gitare cy'amahanga, dusubizemo imbaraga aya masaha byiringiro bizima, dusubizemo imbaraga murengezi w'ubugingo, twambike gukomera kwawe mwami, mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rifite ubutware. Rebo shakaramando zemeneke reboze sakaramasai rande zemeneke reboze sakaramando zemeneke reboze sekeremosai rabo shakaramando zemeneke reboze saka. Mu izina rya Yesu dufashe mpiri imbaraga mbi zose zikuzimu, dufashe mpiri imbaraga mbi zose z'umwijima, dufashe mpiri ikintu cyose kirwanya kumenya Imana, imbaraga mbi zose zirwana no kubaha Imana, myuka yose irwanya abasenga, irwanya abari mu bwiza bw'Imana, izo mbaraga zitubuza kuba mu cyubahiro cy'Imana, izo mbaraga zitubuza kuba mu bwiza bw'Imana, izo mbaraga zitubuza kuba mu cyubahiro cy'Imana, turazisenya mu izina rya Yesu. Turasenya izo mbaraga katika jina la Yesu. Turasambura ubwo butware bw'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo, katika jina la Yesu. Turakubita, turacagagura, turavunagura imbaraga zose z'umwanzi, turasenya imbaraga mbi zose zikuzimu mu izina rya Yesu, mu izina rifite ubushobozi. Rebo shakaramando zemeneke reboze sai. Dekura umuriro wawe mwami, dekura imbaraga zawe nyagora ku ngoma, dekura ubushobozi bwawe Jehova Jire, dekura ubutware bwawe nyaguhora ku ngoma, rekura mwami, rekura imbaraga, rekura ubushobozi. Oh haleluya. Iri joro turasenya umwuka wose w'uburiganya bwa Satani, turasenya umwuka wose w'inzoka, turasenya imyuka y'amapusi, turasenya imbaraga zo mu mbwa, turasenya imyuka ikorera mu kirere, ikorera ku butaka, imbaraga mbi zose z'umwijima turazirimbura ijoro mu izina rya Yesu, turazisambura katika jina la Yesu, turakubita hasi, turavunagura mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Dusenge iki kirere duhagazemo, dusenge iki kirere turimo mu izina rya Yesu. Remonde rebo shakaramando zemeneke reboze sai. Dusenge iki kirere cya Nairobi, reka gifunguke, reka gihumanuke, mbaraga z'umwijima zakirwaniragamo zikubitwe hasi, mbaraga z'abadayimoni zagikoragamo zisenyuke mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Dusengeye iki kirere cyose cya East Africa,
dusengeye u Rwanda, dusengeye u Burundi, dusengeye Uganda. Turamanura umuriro w'Imana, turamanura imbaraga z'Imana mu mpande zose z'isi mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rifite imbaraga, mu izina rifite ubushobozi. Rabo shakaramando zemenekere boze sain. Reka ikiganza cyawe Mwami, reka ukuboko kwawe Elohim, reka imbaraga zawe gitare cy'amahanga iri joro zimanuke. Reka ubushobozi bwawe byiringiro bizima iri joro bumanuke mu izina rya Yesu Kristo. Reka usenye ibihome byose, reka usenye imbaraga mbi zose, reka usenye ubutware bwose bw'umwijima, reka usenye ubutware bwose bw'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo. Manderia bashakaramando zemenekere boze sai. Rebo shakaramando mande rebo sakarama sekendere uriya mandara bashakarama sai. Mu izina rya Yesu, mu izina rifite imbaraga, mu izina rifite ubutware, Yesu manura umuriro wawe, Yesu manura imbaraga, manura ubushobozi bwawe Papa. Rebo shakaramando zemenekere boze sai. Manura umuriro wawe iri joro, manura umuriro wawe aya masaha. Reka ikiganza cyawe kigaragare gitareka amahanga. Reka ubwiza bwawe Mwami, reka ubutware bwawe n'ubushobozi bwawe. Menagura Mwami, menagura, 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 menagura imbaraga z'umwijima, menagura imbaraga z'abapfumu n'abakonikoni, menagura imbaraga z'abarangi, menagura imbaraga z'abapfumu, menagura imbaraga z'umwijima mu izina rya Yesu, mu izina rifite ubushobozi. Rebo sakaramando zemenekere boze sakaramando zemenekere boze sai. Umuriro wawe Mwami ni wake aya masaha. Data, turi ku munsi wa gatanu, turashaka kubona ikimenyetso cy'ubwiza bwawe Mana, turashaka kubona imbaraga zawe. Reka ukuboko kwawe kwiza Mwami kubohora abari hafi n'abari kure. Reka imbaraga zawe Mwami zibohora ubwoko bwawe. Yesu wuzuye ubuntu n'imbaraga, Yesu wuzuye ubuntu n'icyubahiro. Iri joro turagukeneye kuruta ibindi bihe, iri joro turakwifuza kuruta indi minsi Mwami. Turifuza kubona ikiganza cyawe gikora ibimenyetso n'ibitangaza, turifuza kubona imbaraga zawe zikora Mwami, turifuza kubona ibitangaza byawe bigaragara, turifuza kubona Mwami ubwiza bwawe bugendagenda hagati muri twebwe. Iri joro uhindura ibihe Mwami, iri joro uhindura ibihe gitareka amahanga. Jambo ryawe ravuga ngo abakiranutsi baratatse, urabumva ubakiza imibabaro yabo, ubakiza ibyago, ubakiza amakuba. Turi hano dutakira izina ryawe Mana yacu, turi hano dutakira izina ryawe byiringiro bizima. Turagutakiye ngo uturwanirire, turagutakiye ngo udutabare, turagutakiye ngo utubohore, turagutakiye Mwami ngo udukureho imigozi ibyo mwanzi yatuzirikishije mu izina rya Yesu. Iri joro tubona urukundo rwawe, iri joro tubona imbabazi zawe, iri joro tubona umurava wawe, iri joro tubona ukuboko kwawe gutabara, kwa kundi kwarohoye Petero ubwo yari arimo arohama mu nyanja, kwa kuboko kwawe kwahaye Petero amafi ubwo yari yakesheje ijoro ryose ataroba.
reka iri joro kuramburwe kuturwanirire mu izina rya Yesu, mu izina rihambaye. ujye ubasha kurwana intambara nziza Mana y'agakiza kacu, ujye ubasha kurwana intambara nziza byiringiro bizima. abo warwaniriye ntago bajya batsindwa, abo warwaniriye ntago batsindwa papa. twatsinzwe kenshi kuko twirwaniriye, twatsinzwe kenshi kuko data twakoze uko tubitekereza, ariko noneho turaje imbere yawe turwanirire, turwanirire Mana y'agakiza kacu, turwanirire byiringiro bizima, turwanirire Mana ihambaye. hagurukana ingabo nini n'intoya, hagurukana ingabo nini n'intoya mwami, urwana urugamba rwacu aho turemerewe, aho tutabasha kureba imbere, aho tutabasha kubona inyuma, aho tutabasha kubona iburyo cyangwa ibumoso. iri joro utwereke ukuboko kwawe, iri joro utwereke imbaraga zawe, iri joro utwereke urukundo rwawe, mu izina rya Yesu, mu izina rifite ubushobozi. rabasakaramando zemenekere boze sakalamande rebo shakarama sekendereya. tubohora imyuka yose turwanya, tubohora imbaraga mbi zose zitunaniza, tubohore amaboko y'abapfumu n'abarozi, tubohora amaboko y'abakonikoni n'abadayimoni, tubohora imbaraga zo mu isi y'abagome, tubohora imbaraga zo mu isi y'umwijima, tubohorera ubugingo, tubohorera ubuzima, tubohorera icyerekezo, tubohorera amasengesho, tubohorera umubiri mwami, tubohorera ibitekerezo, bohora ibyacu Mana. turacyari imbere yawe tukwinginga, dukize imbaraga mbi ziturwanya, imbaraga mbi zadusahuye, imbaraga mbi zanyaze ibyacu, imbaraga mbi zadutwaye ibyacu, imbaraga mbi zatwaye amasezerano yacu, myuka mibi itubuza icyerekezo, itubuza amahoro, turayicagagura, turayimenagura, turayisambura, turayivunagura mu izina rya Yesu Kristo. iri joro turwanirira intambara mwami, iri joro udutabare, iri joro uturengere, iri joro mwami utuvuganire mbere y'abanzi bacu, mbere y'ibiturwanya, mbere y'ibitubuza amahoro, mu izina rya Yesu Kristo. urambura ukuboko kwawe kwiza, urambura ukuboko kwawe kw'iburyo, urambura ukuboko kwawe kw'iburyo mwami. hagurukana imbaraga zawe no gukomera kwawe, hagurukana icyubahiro cyawe n'ubushobozi bwawe, hagurukana urukundo rwawe n'ineza yawe papa, mu izina rya Yesu, mu izina rifite imbaraga. ushyira inzira aho zitari mwami, ushyira inzira aho zitari Mana y'agakiza kacu, udushyireho inzira y'amasaha kugira ngo data tubone ukuboko kwawe no kugirirwa neza nawe. ijambo ryavuga ngo abakiranutsi baratatse, tuje gutaka mwami, tuje tugutakira, tuje tuguhamagara, utwereke ineza yawe, utwereke ukuboko kwawe, mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, amen. haleluya. twongeye kubaha ikaze kuri uyu munsi wa gatanu w'amasengesho. turi imbere y'Imana twinginga Imana, turimo kwinginga Imana kugira ngo idutabare. ijambo ry'Imana avuga ngo abakiranutsi baratatse, Uwiteka arabumva. hari ibihamya byinshi byo gutabarwa, y'abera batatse, iyo bamuririye, iyo bamuhamagaye arabumva. tugiye kwinjira mu mwanya wo kuririra Imana, tugiye kwinjira mu mwanya wo gutakira Imana, tuyitakire, tuyinginge, tuyihamagare, yiteguye kutugirira neza. mbere yuko twinjira muri uyu mwanya wo gutakira Imana no kuririra Imana, ni akanya k'amasengesho, aho unyemereye muri kano kanya uze gusengera ikintu icyo ari cyo cyose. tugiye gusenga amasengesho ya yandi y'imbaraga, tugiye gusenga amasengesho ya yandi adacika, tugiye gusenga amasengesho yo kwinginga Imana.
usengera ibyangombwa byawe, usengera urugendo rwo kujya hanze, usengera urubyaro, usengera amafaranga yawe, usengere kwibukwa, usengere gutabarwa, winginga Imana, uhamagara Imana, usengere gukurwaho isoni, usengere buri kintu icyo ari cyo cyose. Kuko tugiye kujya mu mwanya wo kwinginga Imana no guhamagara ibyacu no kubohoza ibyacu. Ikiza cyose ku mutima wawe, ikiza cyose kuri rurimi rwawe, ugisengere. Haleluya. Ugisengere, ntuceceke, uririre Imana kandi uyinginge. Mbere ko twinjira muri uwo mwanya, reka tonze turimba indirimbo ya 91 ivuga ngo ayi gitare cy'Imana reka nguhungireho. Hanyuma nitumara kwirimba twinjira muri uwo mwanya wo kuririra Imana, wo gutakira Imana, wo guhamagara Imana, wo kwinginga Imana. Reka tuyiririmbe. Ayi gitare cy'Imana reka nguhungireho, kubw'imbabazi zawe kera waramenewe, none ubu nkwihishemo umujinya w'Imana. Amazi n'amaraso byo mu rubavu rwawe binkiza uburyo bwombi, urubanza rw'ibyaha n'imbaraga mbi zabyo bye kuzantsinda ukundi, n'imbaraga mbi zabyo bye kuzantsinda ukundi. Ibyo twakora byose n'umwete wacu wose, n'agahinda gasaze, n'amarira adashira, byose ntibyashobora kudukuraho ibyaha n'imbaraga mbi zabyo bye kuzantsinda ukundi, n'amarira adashira, byose ntibyashobora kudukuraho ibyaha. Ntacyo nzanye mu ntoki kibasha kuncungura, simfite icyo naguha, nizeye umusaraba uwo wampfiriyeho, niwo njyaniringira, uwo rero uwo wampfiriyeho, niwo njyaniringira. Dore nambaye ubusa, ndakwinginze unyambike, sinabasha kwikiza, ndagushakaho ubuntu, unyuhagire ibyaha, mutabazi ne gupfa, unyuhagire ibyaha, mutabazi ne gupfa. Hallelujah.
Uwiteka twuhagira ibyaha kugira ngo twoye gupfa. Muri kano kanya Imana ibaha umugisha abamaze kugera ku murongo, abo turi kumwe abamaze kwikonekitinga, abamaze kujoyininga, turakomeje kuba mu bwiza bw'Imana, turakomeje kuba mu kuboko kw'Imana, turakomeje kuba mu mbaraga z'Imana, turakomeje kuba mu rukundo rw'Imana no mu bushobozi bw'Imana. Haleluya. Abari live kuri YouTube mujye mwandika n'utumesaje muri komenti kugira ngo tubone ko muri kumwe. Hari igihe umuntu akonekitinga arangiza agahita yigamira akagenda ngo arimo kumviriza arangiza agahita asinziriraho, ariko muri kano kanya ntiwumviriza, ahubwo dufatanye gusenga, dufatanye guhamagara Imana, dufatanye guhamagara umuremyi wacu, dufatanye kwinginga. Ijambo ry'Imana avuga muri Zaburi ya 34 umurongo wa 18 ngo abakiranutsi baratatse Uwiteka arabumva abakiza imibabaro yabo yose. Haleluya. Abakiza amakuba yabo, abakiza ibyago, abakiza intambara zabo. Iri joro uzamura ijwi ryawe utake, uzamura ijwi ryawe uhamagara umwami. Hari icyo umwami agiye kugukiza. Sinzi ibyifuzo ufite, sinzi icyo uri musengera, sinzi icyo wazanye imbere y'Imana aya masaha, ariko icyo nzi cyo ni kimwe nuko hari icyo ushaka ku Mana, kandi icyo ngicyo ushaka ku Mana kirahari. Rero tugiye kuzamura amajwi yacu dusengere hamwe. Njyewe ndasengera byinshi cyane bitandukanye, nawe usengere byinshi cyane bitandukanye. Kumbure ndashaka kuvugamo ibyawe, ndashaka kuvugamo ibya mugenzi wawe, ndashaka kuvugamo kimwe muri byinshi ufite, ndashaka kuvugamo 5 mu bintu 10 ufite, ndashaka gusengeramo 3 mu bintu 20 ufite. Rero dufatanye muri kano kanya, uzamura ijwi ryawe usenge, uhamagara Imana, winginga Imana. Tugiye kwinginga Imana, tugiye gusenga amasengesho nawe ni stop. Ubwira Imana ikiri ku mutima wawe, ubwira Imana icyakuzanye imbere yayo iri joro aya masaha, kuko ndazi neza ko ukuboko ko n'imbaraga zayo bibasha kukurokora, bibasha kugucungura, bibasha kugukiza, bibasha guhindura icyerekezo cyawe, bibasha guhindura amateka yawe. Aya masengesho atararangira, hari icyo Imana yakora ku buzima bwawe, hari icyo Imana yakora mu rugo rwawe, hari icyo Imana yakora mu muryango wawe, hari icyo Imana yagukoraho, hari icyo Imana yaguhindurira. Haleluya. Imana yahindura icyerekezo cyawe, igahindura ibyawe, igahindura ukubaho kwawe, ikaguha ubundi buzima. Haleluya. Karibu imbere Imana dusenge. Data mu izina rya Yesu, data mu izina rihambaye, mu izina rifite imbaraga, mu izina rifite ubushobozi. Data tuje imbere yawe y'amasaha, tuje imbere mu bwiza bwawe, tuje imbere mu kibero cyawe. Ngwino gitare cy'amahanga, ngwino mve gusenga kwacu, ngwino tubohore mwami, ngwino bohore ubuzima bwacu, bohore icyerekezo cyacu mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rihambaye. Aho urizamura ijwi ryawe usenga, urizamura ijwi ryawe uhamagara Imana, usenga nawe ni stop, usengera ibyifuzo byawe, usengera umubabaro wawe, usengera agahinda kawe, utakira ibyawe, utakire icyerekezo cyawe, utakira ubuzima bwawe, utakira indwara iri ku buzima bwawe, utakira abana bawe. Ijambo ry'Imana avuga ngo eregeye amasaha ngo abantu batangirira izamu, ngo zimbere y'Imana usuka umutima we nk'amazi imbere y'Uwiteka. Usenge, umuganyire, umubwire kubw'abana barembejwe n'inzara hagati y'amayira. Sengera ijoro, sengera ibyifuzo byawe, sengera icyerekezo cyawe, senga mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Data ndasinzira ijoro mwami, zura ibyacu byapfuye, zura umuhamagaro wacu wapfuye, zura imigisha yacu Mana. Uri Imana ihambaye, uri Imana ikomeye. Ndasenza aya masaha, ndahamagara ukuboko kwawe, ndahamagara imbaraga zawe mu izina rya Yesu Kristo. Ndirukana umwuka wose wo kutumvira, ndirukana umwuka mubi winjiye mu bana bacu, winjiye mu rubyaro rwacu, umwuka utuma batumva, umwuka utuma batumvira mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga z'umwijima, imbaraga z'abadayimoni zigenda hejuru y'ubuzima bwabo, ndasengera urubyaro rwacu, ndasengera abana mu izina rya Yesu. Ndakora umwuka wo kutumva, ndakora umwuka wo kutiga, ndakora umwuka w'ubuswa, ndakora umwuka w'icyangiro mu izina rya Yesu. Imbaraga z'umwijima ndazikura mu izina rya Yesu. Data ndaguhamagara, ndahamagara imbaraga zawe, ndahamagara ubushobozi bwawe
mu izina rya Yesu. Manuka y'amasaha, bohora abana bacu, bohora abana bacu, bohora abakobwa bacu, bohora abahungu bacu, bohora urubyaro rwacu. Ijambo ryerambwira neza ngo abana bacu bazigishwa n'Uwiteka. Ndavuze ngo mu izina rya Yesu, uri ibyiringiro bizima, uri Imana ihambaye. Igisha abana bacu Mana, ni wowe utanga ubwenge, ni wowe utanga kumenya. Ndasenze mu izina rya Yesu, ndasenze mu izina rihambaye. Ndahamagara ukuboko kwawe, ndahamagara imbaraga zawe, byiringiro bizima, wowe utanga kumenya, wowe utanga kumenya, wowe utanga kumenya. Mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rihambaye, tanga ubwenge bwawe ku bana waduhaye, tanga ubwenge bwawe Mana. Manura umwuka w'ubwenge, manura umwuka wo kumenya, manura umwuka wo gusobanukirwa, manura umwuka wo kumvira, manura umwuka wo kurama, manura umwuka wo kuramba. Ndirukana umwuka w'indwara hejuru y'abana bacu, ndirukana izo mbaraga, ndirukana umwuka w'utizime, ndirukana umwuka w'ubuswa, ndirukana umwuka w'inzoka, ndirukana umwuka mubi, ndirukana imbaraga mbi mu izina rya Yesu. Umwuka wo kunywa ibiyobyabwenge, umwuka w'uburara, umwuka w'ubusambanyi, mu izina rya Yesu. Imbaraga z'umwijima, imbaraga z'abadayimoni, ndazimenagura, ndazicagagura, ndazisambura, ndazifunagura, ndagusenya, ndagusenya imbaraga z'ikuzimu, ndagusenya imbaraga z'umwijima mu izina rya Yesu. Ndaririra abana bacu, abahungu bacu, abakobwa bacu, abana batoya, abana b'impinja, abakuze, abiga muri za segonderi, abiga muri za kaminuza, abageze igihe cyo kurongorwa, abubatse ingo zabo. Ndahamagara ikiganza cyawe, ndahamagara ukuboko kwawe, ndahamagara imbaraga zawe. Iri joro Mana, umva kurira turira imbere yawe, umva gutaka dutakira imbere yawe. Data, abana bacu Mwami, nta kindi twabakorera, tubazanye imbere yawe kuko rubasha kubarokora, arubasha kubarengera, arubasha kubakomeza, n'ubasha kubajya imbere, n'ubasha kuba ibyo tutabaha. Mwama, hari twabagaburira ndetse cyangwa se tukanabambika, ariko Mana, niwo utanga ubwenge, niwo utanga umugisha, niwo utanga icyerekezo, niwo ushyiraho inzira. Ndakwinginze iri joro ushyira icyerekezo Mwami ku bana waduhaye mu izina rya Yesu. Ushyira icyerekezo Mana ku bana waduhaye mu izina rya Yesu. Manura umugisha wawe, manura imbaraga zawe, manura ubwiza bwawe, manure gukomera kwawe mu izina rya Yesu. Ndabasengeye Mwami abakobwa bacu mu izina rya Yesu. Ndabasengeye abahungu, ndabasengeye abagabo, ndabasengeye bamaze kubaka, ndabasengeye abakiri mu nda, ndabasengeye abataravuka. Rambura ikiganza cyawe mu izina rya Yesu. Humugisha abana bacu, humugisha abana bacu mu izina rya Yesu. Ndahamagara ukuboko kwawe, ndahamagara imbaraga zawe. Ndabasengeye Mwami, ubahe kurama, ubakureho umwuka w'urupfu, ubakure umwuka wo gukenyuka, ubakureho ibyago, ubakureho amarira, ubakureho agahinda mu izina rya Yesu. Ubakureho imivumo, ubakureho ibyago, amagambo mabi n'amitongero ndabisambura, ndabicagagura, ndabyirukana. Ndakuraho imivumo mu muryango, ndakuraho imivumo ya karande hejuru y'urubyaro rwacu, hejuru y'abana bacu, kuko ari abana bahawe umugisha n'Uwiteka. Nanjye ndasenze iri joro mu izina rya Yesu Kristo. Data, mu izina rya Yesu, ndakuraho umuvumo, ndakuraho gukenyuka, ndakuraho ubugome bw'umwanzi hejuru y'ubuzima bwabo. Ndabasengeye, ndasengeye abana mu izina rya Yesu. Uwiteka gitare k'amahanga, kuko ijambo ryarambwira ngo abana n'umwanda uturuka ku Uwiteka, ngo imbuto zabo ni ingororano Uwiteka atanga. Ni wowe Data ubarema, ni wowe bashyiraho, ni wowe utanga ingororano ku bwabo Mwami Yesu. Ndakwinginze iri joro, manura ukuboko kwawe, manura imbaraga zawe mu izina rya Yesu. Ubakureho imivumo, ubakureho abazimu, ubakureho abadayimoni, ubakureho imbaraga z'ikuzimu, ubakureho imbaraga z'umwanzi, ubakureho imbaraga z'abadayimoni mu izina rya Yesu Kristo. Dusenge umugisha wabo, dusenge umugisha w'icyerekezo cyabo, dusenge ubwenge bwabo, dusenge imyitwarire yabo, dusenge gukomera kwabo mu izina rya Yesu Kristo. Data, abana bose waduhaye, abuzaduha Mwami, tubarindishije amaraso yawe mu izina rya Yesu. Ubakureho imyuka mibi, ubakureho imbaraga mbi, ubakureho imyuka y'ikuzimu mu izina rya Yesu. Turasenga
dusengeye ingomana mu izina rya Yesu. Data dusengeye abagabo n'abagore mu izina rya Yesu, mu izina rifite imbaraga. Dusengeye imiryango muri iki gihe, dore nyaguhora ku ngoma, amadivorose yariyongereye, amadivorose yabaye menshi, abantu baratandukana, abandi barapfakara, abandi barahukana. Data mu izina rya Yesu Kristo ndakwinginze Mana, wongere wururuke, ukure umwuka w'amasazi, ukure umwuka w'ikuzimu, ukureho imbaraga z'abadayimoni, ukureho imbaraga z'abapfumu, ukureho imbaraga z'abarozi mu izina rya Yesu Kristo. Imyuka mibi iri kurwanya umuryango muri iki gihe Mana, nanjye ndayisenya, nanjye ndayisambura, nanjye ndayivunagura, ndavunagura izo mbaraga, ndavunagura uwo mwuka mu izina rya Yesu, mu izina rifite imbaraga n'ubushobozi. Izo mbaraga zisenya imiryango, izo mbaraga zitandukanye bakundanye, izo mbaraga zirimo zitera abana agahinda, izo mbaraga zirimo zisenya ingo, ndazimenagura. Ndahamagara ndahamagara imbaraga z'Imana, ndahamagara kubaho kw'Imana, ndahamagara ubwiza bw'Imana. Ndasenze iri joro, rambura ukuboko kwawe, rambura imbaraga zawe, manura ubwiza bwawe, manura imbaraga zawe, manura ubushobozi bwawe. Eruhimu nyaguhora ku ngoma, Mana y'agakiza, Mana y'agakiza, byiringiro bizima, Mana ihambaye. Rabasakaramando rebo shakarama sekendereya mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rifite ubushobozi. Izo mbaraga zituzitiye, izo mbaraga zirwanya umuryango, izo mbaraga z'ikuzimu, izo mbaraga z'abapfumu, izo mbaraga z'abadayimoni, izo mbaraga z'umwijima, mu izina rya Yesu, iri joro zikubitwe hasi, iri joro zimenagurike, iri joro zisenyuke mu izina rya Yesu. Ikirwanisha umuryango, ikibujije abantu kubana mu mahoro mu izina rya Yesu. Myuka y'amasazi, myuka y'inzuki, imyuka y'amavubi, imyuka itera intonganya, imyuka itera ibigeragezo, imyuka itera ibibazo, imyuka itera agahinda, imyuka itera amarira, ndayimenagura, ndayicagagura, ndayisambura, ndayivunagura. Ndahamagara umuriro, ndahamagara umuriro, umuriro w'Imana, imbaraga z'Imana mu izina rya Yesu. Mana, Mana ukurengera ubwoko bwawe, Mana ukurengera abana bawe. Aya masaha Mwami, turi imbere yawe iri joro Data, mu izina rya Yesu. Data, kuri wa gatanu mu izina rya Yesu, turi imbere yawe iri joro, turi imbere yawe y'amasaha, turi imbere yawe y'umugoroba. Turahamagara izina ryawe, turagutakira, udutabare Mwami, turagutakira, uturengere Mana, mu izina rya Yesu, mu izina rifite imbaraga, mu izina rifite ubushobozi. Ndahamagara ubwiza bwawe, ndahamagara gutabara kuvuye imbere yawe, byiringiro bizima, Mana y'agakiza. Iri joro dutabare, iri joro dutabare mu izina rya Yesu. Ndakwereka abashonje, ndakwereka abadafite icyo kurya, ndakwereka abadafite icyo bambara mu izina rya Yesu. Uri Imana yambika, uri Imana itanga ibyo kurya, uri Imana igaburira abashonje mu izina rya Yesu Kristo. Ndakwinginze iri joro mu izina rya Yesu. Niwe wagaburiye Abisirayeli bari mu butayu, niwe wamanuye manu, niwe wahinduye urugo rwo kwa Abidedomu, ubahindura abakire, ubaha ibyo kurya n'ibyo kunywa, ubahindurira ubuzima. Uracyari Imana, ntabwo uragahinduka. Iri joro watwibuka, iri joro wadutabara, iri joro waturengera, iri joro waduhindurira ubuzima mu izina rya Yesu. Data, ndasenze mu izina rifite imbaraga n'ubushobozi. Ndakuraho umwuka w'ubukene, ndakuraho umwuka w'inzara, ndakuraho umwuka wa karande mu izina rya Yesu. Ndasenya umwuka wa kagungu, ndasenya umwuka w'inzige, umwuka mubi, umwuka wa kagungu, umwuka w'inzige, umwuka urya ibyacu, umwuka urya ibyo twakoreye mu izina rya Yesu. Imbaraga ziduteje inyatsi, imbaraga ziduteje agahinda, imbaraga ziduteje ibyago, ndazikubita hasi, ndazimenagura, ndazicagagura. Ndasenya izo mbaraga, ndasenya izo mbaraga, ndasenya uwo mwuka. Ndahamagara umuriro,
ndahamagara imbaraga z'Imana mu izina rya Yesu. Data, icyo cyose cyazanye umuvumo mu biganza byacu, cyazanye umuvumo mu mazu yacu, mu izina rya Yesu, izo mbaraga mbi zatwinjiriye, mwuka w'imbeba, mwuka w'ibinyenzi, mu izina rya Yesu, izo mbaraga z'umwijima, myuka y'ibisiga, myuka y'ibikona, mbaraga z'umwijima, myuka y'amapuse, izo mbaraga zateye ingo zacu, zateye ubuzima bwacu, zateye aho dukorera, mu izina rya Yesu, zazanye ibitero by'imyuka mibi, zije kutunaniza, zije kutwambura, zije kutubuza icyerekezo, zije kutubuza amahoro. Nyemerera aka kanya, nyemerera uyu mwanya, ndahamagara imbaraga zawe, ndahamagara ubutware bwawe, tubohore Mana, bohora amaboko yacu, ayaboshywe n'abarozi, ayaboshywe n'abapfumo, bohora umugisha wacu, bohora Nyiringabo, bohora Mana y'agakiza, bohora Byiringiro bizima, bohora Papa, bohora mu izina rya Yesu, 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 bohora Mwami, bohora gitare cy'amahanga, bohora Jehova Jire, bohora Mwami, bohora Papa, bohora ibiganza byacu, bohora amaboko yacu, dukureho inyatsi, dukureho inyatsi, dukureho ubukene, dukureho igisuzuguriro, dukureho ikimwaro, mu izina rya Yesu. Dutabare Mana, turasenze Mana, dusengeye ikirere cyacu, dusengeye amaboko yacu, dusengeye imirimo yacu, dusengeye ibyo dukora, mu izina rya Yesu. Rambura ukuboko kwawe, rambura ikiganza cyawe, manura umwuka wawe, manura imbaraga zawe, manura umuriro wawe, Byiringiro bizima, Mana ihambaye, Mana ivuga bikaba, Mana itegeka bigakomera. Iri joro Mana, hindura ibihe Mwami, iri joro gitare cy'amahanga, hindura Mwami, hindura Papa, hindura ibyacu Mana, byadutsikamiye ni byinshi, byatuziritse ni byinshi. Dore Data, umurimo twahawe, dore Data, ubwo ubuzima tubayemo turatsikamiwe, dore ngo waduhaye ziratsikamiwe Mana. Dore Mwami, gitare cy'amahanga, mariage waduhaye ziratsikamiwe Mana, amasezerano waduhaye aratsikamiwe Mana, abana waduhaye baratsikamiwe Mana. Ndakwinginze iri joro utubohore Mwami, tubohorera amaboko, tubohorera umugisha, dukureho ibyago, dukureho indwara, dukureho amakuba, dukureho ibiduteza inyatsi, dukureho ibiturwanya, dukure byatubujije icyerekezo, ibyatubujije iyo tuva n'iyo tujya, bidukureho Mwami, bidukureho Jehova Jire, dukureho izo mbaraga, dukureho uwo mwuka, dukureho uko kunanirwa, dukureho Mwami ibitotsi by'umwuka, dukureho Mana kugirirwa nabi, dukureho Mwami guhemukirwa, dukureho Mwami akagambane, mu izina rya Yesu. Dukureho Mana ibyatugambaniye, ibyadutwariye umugisha, ibyadutwariye ibyacu, bidukureho Papa, bidukureho Mana y'agakiza, bidukureho Byiringiro bizima, bidukureho Mwami. Turi imbere yawe iri joro, turi imbere yawe iri joro, bohora icyerekezo cyacu, bohora amaboko yacu, bohora ibikorwa byacu, bohora urubyaro rwacu, bohora ibyacu Mana, mu izina rya Yesu. Dukure mu ruzerero, dukure mu gahinda, dukure mu kugenda tutamenya iyo tuva n'iyo tujya, dukureho Mwami, dukureho umwanzi yatuzirikiye, dukure aho twabohewe, dukureyo Mwami, tuvaneyo gitare cy'amahanga, tuvaneyo mu izina rya Yesu, tuvaneyo Jehova, tuvaneyo Papa, tuvanishe ukuboko kwawe, bohora ibyacu Mana, bohora icyerekezo, bohora amaguru yacu, bohora ibiganza byacu, bohora umugongo, bohora amaso yacu, bohora ubwonko bwacu, bohora umugisha wacu, bohora umutima wacu, bohora ibyacu Mana. Ni kenshi igitare cy'amahanga twasubiye inyuma, ni kenshi twasuzuguwe, ni kenshi twananijwe, ariko ndakwinginze Mwami, nta wundi waturengera, nta wundi wadutabara, nta wundi wadufashisha ukuboko kwiwe, nta wundi waturwanirira. Niwe wenyine gusa Mwami, niwe wenyine gusa gitare cy'amahanga, niwe wenyine gusa Byiringiro bizima, niwe wenyine gusa Mana ikomeye, niwe wenyine gusa Jehova, niwe wenyine gusa murengezi w'ubugingo. Oria mandaraba shakaramando zemene kereboze sakaramando, oria basakarama sekenderebo shakarama saine. Ndatakira izina ryawe
bwawe, ndatakira kwaho kwawe, ndatakira imbaraga zawe. Ubwoko bwawe turi imbere yawe, abakunda Imana turi imbere yawe. Aya masaha nta kindi cyatuzanye, twaje gutakira izina ryawe, twaje gutakira Mana. Wumve gutaka tugutakira, wumve kurira tukuririra. Dufite agahinda kenshi mu mitima, dufite umubabaro Mwami, kuko tudafite icyerekezo, ko tudafite iyo tuva n'iyo tujya, kuko Mwami gitare k'amahanga tutazi icyo dukwiriye gukora. Oya Mwami, ntago tubizi, ako tuguhanze amaso, ariko ni wowe dutegereje, ni wowe duhanze amaso uko bukeye n'uko bwije, ni wowe dutegereje amanywa n'ijoro. Mwami, ibyiringiro bizima, Uwiteka Mana ihambaye, rabashakaramande zemene kereboze sakaramando, oruya baba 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 baba, oruya mandara bashakarama sekenderea, oruya mande zemene kereboze sakaramando. Yesu, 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 ndahamagara ubwiza bwawe, ndahamagara ikiganza cyawe, ndahamagara kwera kwawe, ndahamagara imbaraga zawe, ndahamagara ubwiza bwawe, ndahamagara gutabara kwawe, ndahamagara ubushobozi bwawe, ndahamagara ineza yawe. Uri Imana itabara, uri Imana itabara, uri Imana itabara, uri Imana itabara bayo, uri Imana irengera bayo, uri Imana ifasha bayo. Nyemerera wumve kurira, nyemerera wumve gutaka, nyemerera wumve gutabaza. Tabara ubwoko bwawe Mwami, dutabarira ijoro, duhindurira ibihe, duhindurira amateka, duhindurira amateka. Imitima yacu irarushye, imitima yacu ifite agahinda, imitima yacu ifite amarira. Nta wundi dufite dutabaza, nta wundi dufite tubwira, niwe wenyine gusa Mana. Yesu, zina risumba andi mazina. Mwami Data, ni wowe turimo turirira. Iri joro turaririra imbere yawe, iri joro turarira mu bwiza bwawe, iri joro turarira mu kubaho kwawe. Manura ineza yawe, manura imbabazi zawe, manura urukundo rwawe. Uwiteka urihe, Mana y'agakiza, Mana y'ibyiringiro, Uwiteka Mana ihambaye, mu izina rya Yesu, mu izina rifite imbaraga n'ubushobozi, umva gutaka tugutakira, umva kurira tukuririra, mu izina rya Yesu Kristo. Data, amaso yacu yabonye byinshi, amatwi yacu yumvise byinshi. Data, twabonye byinshi, twatsinzwe inshuro nyinshi, twananiwe inshuro nyinshi, ubwacu ntitwishoboye, ariko muri aka kanya tuzamuye gutaka kwacu, tukuzamuye imbere yawe. Ni wowe turimo turegera, nta wundi wadukura umwuka w'ubugumba, nta wundi wadukura umwuka wo gupfusha, nta wundi wadukura umwuka w'agahinda, nta wundi wadukura umwuka w'igisebo, umwuka w'igisubizo, mwuka w'ubukene, mwuka wo kwizengurukaho, mwuka w'uruzerero. Nta wundi watubohora, nta wundi wadukiza. Niwe wenyine gusa byiringiro bizima, niwe wenyine gusa Papa, niwe wenyine gusa Mana. Nta wundi atari wowe, nta wundi atari wowe. Data, gitare cy'amahanga, twaratsikamiwe. Ibyo tugerageza gukora Data ntago tubigeraho, aho tugerageza guca Data biranga. Dusanga amarembo yifunze, dusanga inzira zifunze, abanzi badutanze imbere, abanzi badutanze iburyo n'ibumoso, batubujije icyerekezo, batubujije iyo tuva, batubujije iyo tujya, batubujije epfo na ruguru. Ariko Mwami, turi imbere yawe, dutakira izina ryawe, turi imbere yawe, tuguhamagara amasaha, turi imbere yawe, tugutakira. Byiringiro bizima, Mana ihambaye, Mana ikora ibikomeye. Umva kurira tukuririra ijoro, umva gutaka tugutakira, umva kwinginga tukwinginga. Mwami wacu, Mana yacu, Yesu, byiringiro bizima, Yesu, byiringiro bizima. Turengere Mwami, turengere Papa, turengere Mana ikomeye, turengere byiringiro bizima, turengere Mana ihambaye, turengere iri joro, turengere wowe gakiza kacu, turengere wowe Mana y'imbaraga, turengere wowe Mwami, turengere wowe Mana, turengere Mana. Aya masaha turengere, aya masaha turengere, turengeresha ukuboko kwawe, turengeresha imbabazi zawe, turengeresha umurava wawe. Uturengere Mwami, kuko tukwifuza. Uturengere gitare cy'amahanga, nta wundi murengere
murengezi dufite, uturengere papa, uturengere mwami, uturengere amaboko y'abatwanga, uturengere amaboko y'abiturwanya, uturengere mana, turengere imbere y'indwara, turengere imbere y'ubukene, turengere imbere yo kwizengurukaho, tuje imbere yawe tugutakira, turengere mana, turengere gitare cy'amahanga. Aya masaha uturengere mwami, aya masaha uturengere, aya masaha uturengere. Dore abafite icyifuzo cya visa, ndakwinginze uturengere. Dore abafite icyifuzo cy'ibyangombwa, ndakwinginze uturengere. Dore abafite icyifuzo cyo kubyara, ndakwinginze uturengere. Abafite icyifuzo cy'amafaranga, ndakwinginze uturengere. Abafite icyifuzo cy'ubupangayi, ubukode mwami, data buraremereye, ubukode buraremereye, ubukode buraremereye, buraremereye mana, buraremereye uwera wa Isirayeli, buraremereye mana, buraturemereye mwami. Uri Imana itanga amazu, uri Imana ibesha mu mazu, uri Imana ihindura amateka, uri Imana ihindura amateka. Ndasengeye mwami abapangayi bose, iri joro wibuke, iri joro wibuke mana, wowe ushyira inzira aho zitari, wowe utabara ubwoko bwawe mu izina rya Yesu, mu izina rifite imbaraga. Ndaguhamagaye mwa, ndaguhamagaye byiringiro byacu, ndaguhamagaye wowe udatsindwa, wowe utananirwa. Ndaguhamagaye papa, ndaguhamagaye byiringiro byacu, ndaguhamagaye Imana ihambaye. Uri Imana yacu mwana, uri Imana yacu, uri Imana yacu mana, kuruta uko twakumenye. Ugira neza mana bugacya bukira. Ntawakwiringiye ngo akorwe n'isoni. Abashaka mu maso hawe barengerwa n'ukuboko kwawe, abashaka ubwiza bwawe ntibajya bakorwa n'isoni mwana. Yesu urebosha karamasai, kuko ari wowe dutegereza umunsi ukira, kuko ari wowe dutegereza ku manywa na nijoro. Wahinduye ibihe mwana, ongera uduhindurire ibihe, ongera uduhindurire icyerekezo, ongera udutabare, ongera udufashishe ukuboko kwawe, ongera udufashishe imbabazi zawe. Urabizi mwana, urabizi data, urabizi uko turenganywa, urabizi uko turira, urabizi agahinda dufite, urabizi uko twatsinzwe, urabizi uko tudafite ikindi twakora twebwe. Urabizi aya masaha, urabizi kuruta undi muntu wese. Ndakwinginze iri joro ufungura amarembo ya visa, iri joro ufungura amarembo ya visa kuri abantu mu ruzerero. Iri joro ufungure ishuri bana bawe bige, iri joro ufungura amadiplome yafunzwe, iri joro ufungura amakonte yafunzwe. Ndakwinginze papa, fungura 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 mwami w'abami, fungura agakiza kacu, fungura byiringiro bizima. Aya masaha ndakwinginze ukingure, kingura amarembo, kingura ijuru, kingura umugisha, kingura mwana, kingura abakwiringiye boye gukorwa n'isoni, mu izina rya Yesu Kristo. Rebo sakara masai, reka muri kano kanya uzamura ijwi ryawe usenge, ubohoze ikintu cyawe cyose kiboshye,
ubohoza isezerano ryawe ryose riboshywe, buri sezerano ryose umwanzi yaboshye, buri kintu cyawe cyose umwanzi yafunze, nyemera muri kano kanya uzamura ijwi ryawe ugisengere, ukibohore, ugihamagaze, ukigaruze. Icyawe cyose, ndavuze ngo ikintu cyawe cyose uzi ko kiri mu maboko y'imbaraga z'umwijima, uzi ko kitari mu mwanya gikwiriye kuba, ikintu cyose uzi ko umwanzi yakuriganije, zamura ijwi ryawe muri kano kanya tugisenge, gihamagare ugikureyo mu izina rya Yesu. Uwo mugisha wawe Satani ahora akuburanya, ahora akuriganya, tugiye kuwusengera, Imana ugaruze. Zamura ijwi ryawe. Data, mu izina rya Yesu, mu izina rihambaye, mu izina rifite imbaraga, ndagaruza amagara, ndagaruza ibitekerezo, ndagaruza ubwenge, ndagaruza amafaranga, ndagaruza amadolari, ndagaruza amayero, ndagaruza ubwiza, ndagaruza igikundiro, ndagaruza mu izina rya Yesu Kristo izina ryatwawe, ndagaruza mu izina rya Yesu icyizere, ndagaruza iby'abapfumu batwaye, ndagaruza iby'abarozi batwaye, ndabigaruza, ndagaruza buri kintu cyose umwanzi yafashe, ndagaruza buri kintu cyose abadayimoni bibye, ndagaruza mu izina rya Yesu Kristo. Ndategetse buri kintu cyose umwanzi yatwaye kigaruke, buri kintu cyose abarozi batwaye kigaruke, buri kintu cyose abadayimoni batwaye kigaruke. Ndagaruza mu izina rya Yesu Kristo, ndagaruza amahoro, ndagaruza umutekano, ndagaruza ibyishimo, ndagaruza indirimbo, ndagaruza mu izina rya Yesu Kristo, ndagaruza mu izina rya Yesu, ndagaruza favor y'Imana, ndagaruza ukuboko kwiza kumugisha mu izina rya Yesu Kristo. Ibyanjye byose biri mu marimbi ndabivanayo, byo mwanzi yagiye kubohera mu myonga, mu mazi, mu misozi, mu nzu z'abapfumu, mu nzu z'abagome, ndabivanayo. Ndagarura ibyanjye, ndagarura ibyanjye, ndagarura amasezerano, ndagarura ijambo ry'Imana, ndagarura icyo Imana yampaye, ndagarura umugisha wanjye, ndagarura ikirere cyanjye, ndagarura ibyanjye mu izina rya Yesu Kristo. Ndakura amaboko ya Satani, wa maboko we afashe umugisha wanjye. Iri joro ndagukubita, ndagukubita inkota y'Uwiteka, ndagukubita inkoni y'Uwiteka, ndakujajanga, ndakumenagura, ndagusenya. Wa maboko we afashe umugisha wanjye, wa maboko we afashe icyerekezo cyanjye, wa maboko we afashe ibyanjye, ndakumenagura, ndakumenagura, ndakumenagura iri joro. Rekura, rekura, rekura umugisha w'abakunda Imana, rekura umugisha w'ubwoko bw'Imana, rekura umugisha wacu. Wa maboko mabi we, iri joro ndagukubita, iri joro ndagutegeka, rekura umugambi w'Imana ku buzima bwacu, rekura viza zacu, rekura ingendo, rekura imodoka zacu, rekura amazu yacu, rekura urubyaro rwacu, rekura mu izina rya Yesu, rekura ibyishimo, rekura guseka, rekura indirimbo, rekura. Ndakumenagura, ndakumenagura, ndagukubita, ndakumena. Wa maboko we afashe umugisha, wa maboko we afashe amasezerano, ndakumenagura iri joro, ndagukubita mu izina rya Yesu. Uhure n'inkota y'Uwiteka, uhure n'umuriro w'Imana, uhure n'umuriro w'Imana mu izina rya Yesu Kristo. Mwabitero mwe mwagabwe ku buzima bwanjye, mwagabwe ku rugo rwanjye, mwagabwe ku byanjye, mwagabwe ku muhamagaro, mwabitero mwe by'ikuzimu mwagabwe ku bakunda Imana, iri joro muhure n'umuriro w'Imana, iri joro muhure n'umuriro w'Imana, umuriro utwika, umuriro ukongora, umuriro w'Imana, umuriro utwika, umuriro ukongora. Ndamanura umuriro, ndamanura umuriro, ndamanura umuriro, umuriro utwika, umuriro ukongora. Aya masaha, iri joro ndamanura umuriro, ndamanura umuriro, ndamanura umuriro, ndamanura umuriro. Ndavuze ngo mu izina rya Yesu, ndavuze ngo mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rihambaye, hura n'inkota y'Uwiteka, hura n'ukuboko k'Uwiteka, hura n'imbaraga z'Uwiteka. Reka ikiganza
cy'Imana kikurwanye, reka ukuboko kw'Imana kukurwanye mu izina rya Yesu. Rekura amasezerano, rekura umugisha, rekura umuhamagaro, rekura icyerekezo, rekura ibyacu, rekura amaboko we mabi, wa maboko we y'ikuzimu, wa maboko y'abadayimoni. Rekura ibyo ufashe ntago ari ibyawe, ibyo ufashe n'amasezerano twahawe, ibyo ufashe n'umugambi w'Imana twabwiwe. Rekura mu izina rya Yesu. Rekura ubwenge bw'abana bacu, rekura ibitekerezo, rekura mu izina rya Yesu. Rekura umugisha w'ingo zacu, rekura umugisha w'icyerekezo cyacu, rekura umuhamagaro, rekura iby'Imana yatuvuzeho. Rekura, ndagutegetse, rekura. Wowe Satani rekura, mwabarozi mwe murekure, mwamapfu mwe murekure, mwamivume mwe murekure mu izina rya Yesu Kristo. Ndavuze ngo ntituzakorwa n'isoni, ndavuze ngo ntituzamaramara, ndavuze ngo nta gahinda, nta mubabaro, nta rupfu, nta byago mu izina rya Yesu. Wabayeriwe yariri imbere yacu udutangira, utunaniza mu izina rya Yesu. Aka kanya ndagucagaguye, ndagucagaguye. Wabayeriwe ndagucagaguye, ndagucagaguye, ndagucagaguye. Wambaraga we z'umwanzi ndagucagaguye, wambaraga we z'abadayimoni ndagucagaguye. Va imbere yacu dutambuke, va imbere yacu tugeraho Imana yaduhamagariye, va imbere yacu dufate umugisha wacu, va imbere yacu dusingira iby'Imana yatugambiriyeho mu izina rya Yesu Kristo. Imbaraga zose zatubuzaga kwinjira muri destination iri joro ndazimenagura, iri joro ndazisenya. Buri imbaraga zose, buri bushobozi bwose bw'umwanzi bwatubuzaga kwinjira muri destination ndazimenagura, ndazisambura, ndazicagagura. Waba ubushobozi bwe bw'ikuzimu, waba ubushobozi bwe bw'abadayimoni wari utwitambitse, wari ushyize bariyeri imbere y'ubuzima bwacu, aka kanya ndakumena umutwe. Wanzokawe ndakumena umutwe, wa mudayimoni we ndakumena umutwe. Iri joro ndagusambura, iri joro ndagusenya. Rekura ibyacu, rekura amaboko yacu, rekura ibiganza byacu, rekura iby'Imana yatugambiriyeho, rekura umugisha wacu mu izina rya Yesu Kristo. Hura n'inkota y'Uwiteka, hura n'umuriro w'Imana. Abana b'Imana babohoke, iby'abana b'Imana bibohoke mu izina rya Yesu Kristo, mu izina rihambaye. Uwiteka nyaguhora ku ngoma, tugarurira ibyacu Mwami. Urakoze byiringiro bizima, urakoze Imana ihambaye, urakoze kukugira neza, urakoze ko wuzuye ubuntu n'imbabazi n'urukundo. Izina ryawe ni ryo gushimwa, kandi izina ryawe ni ryo guhabwa icyubahiro mu izina rya Yesu Kristo Nazareti. Amen. Hallelujah. Uyu ni umunsi wa gatanu, turakomeje amasengesho. N'ejo tuzakomeza, kubera ko ejo tuzakomeza n'ubundi turakomeza kwiriza no gusenga. Ntago overnight uyu munsi wa none turi buze gufata igihe kirekire, turakoresha umwanya utari munini cyane uko twari dusanzwe tubuka, ko n'ejo tuzakomeza no ku cyumweru dusoza amasengesho. Rero muri kano kanya twinjira umwanya wo gukorera Imana, dutanga icya 10 n'amaturo, dukomeza gushyigikira no kubaka umurimo w'Imana no kubaka ubwami bw'Imana. Amaturo yawe n'ay'umumaro kandi n'ingenzi mu murimo no mu muhamagaro, kuko akora byinshi mu bwami bw'Imana. Rambura ukuboko kwawe, abadukurikiye aho uri hose, wakoresha uburyo bwa money transfer, baye uri mu kindi gihugu, uri muri Kenya cyangwa se ikindi gihugu icyo ari cyo cyose n'undi mugabane wari wose, wakoresha iyi nimero ya M-Pesa kuri World Limit. Utanga icya 10, utanga amaturo, usapotinga umurimo w'Imana, ukomeza gushyigikira ubwami bw'Imana, ubiba imbuto yawe kubw'ubwami bw'Imana. Hanyuma ba uri mu Rwanda, wakoresha nimero ya MTN. Kuba ari ku rubuga, nimero ni zisanzwe nk'uko bisanzwe, uburyo dusanzwe dukoresha. Reka tubasharinge linki, nimero zose wakoresha bitewe n'aho uherereye, kugira ngo dukomeze kubaka umurimo w'Imana n'ubwami bw'Imana.
Imana ibahe umugisha kandi bagire neza kubw'ibikorwa byiza mukomeza gukora. Ituro ryawe hari icyo ryakora mu bwami bw'Imana. Imana mu ijuru ibahe umugisha. Reka dusenge ntago mbitinda. Data mu izina rya Yesu Kristo, umugisha umuntu wese urambuye ikiganza cyiwe abiba imbuto yiwe, umugire neza kandi usubize gusenga kwiwe n'ibyifuzo byiwe ubisubize Mana. Dusengeye n'uwo wese mwami udafite icyo atanga muri kano kanya, kugira ngo nawe umugire neza umwibuke kandi umuhe ibikwiriye. Data, imbuto y'umuntu wese ibi agaciro mu bwami bwawe kandi mu bwiza bwawe no mu cyubahiro cyawe. Urakoze nyaguhora ku ngoma, izina ryawe rishimwe kandi izina ryawe rihabwa icyubahiro kubwo gukomeza kugira neza abana bawe no kubaha umugisha kubw'ibyo bakora mu bwami bwawe, mu izina rya Yesu Kristo Nazareti, amen. Haleluya. Ntabwo dutinda rero, reka tubumbure Bibiliya zacu dusome ijambo ry'Imana duhagazemo muri Zaburi ya 34. Zaburi ya 34. Reka tuyisome duhereye ku murongo wa mbere. Biravuga ngo nzahimbaza Uwiteka iminsi yose, ishimwe rye rizaba mu kanwa kanjye iteka. Uwiteka niwe umutima wanjye nzirata, abanyamubabaro babyumve bishime, mufatanye nanjye guhimbaza Uwiteka, dushyirane hejuru izina rye. Nashatse Uwiteka aransubiza, ankiza ubwoba nari mfite bwose. Haleluya. Bamurebye bavirwa n'umucyo, mu maso habo ntihazagira ipfunwe iteka. Uyu munyamubabaro yaratatse Uwiteka aramwumva, amukiza amakuba n'ibyago bye byose. Iri joro gutaka kwawe no kwinginga kwawe, Imana iragukiza umubabaro wawe n'ibyago n'amakuba yawe yose. Murongo wa 8. Marayika w'Uwiteka abambisha amahema yo kugota abamwubaha akabakiza. Nimusogongere mumenye yuko Uwiteka agira neza, hahirwa umuhungiraho. Mwubahe Uwiteka mwabera bemwe, kuko abamwubaha batagira icyo bakena. Imigunzu y'intare ibasha gukena no gusonza, ariko abashaka Uwiteka ntibazagira icyiza bakena. Haleluya. Haleluya, haleluya, haleluya. Abashaka Uwiteka ntibazagira icyiza bakena. Ngo imigunzu y'intare ibasha gukena, ibasha gusonza, ariko abashaka Uwiteka, abaha Uwiteka ntibazagira icyo bakena. Mbega isezerano rikomeye, mbega ijambo ry'imbaraga. Haleluya. Imigunzu y'intare, imigunzu y'intare ibasha gukena no gusonza. Urabyumva? Ariko imigunzu y'intare, muzi ko intare inyembaraga, ni umwami w'ishyamba, n'imbogo iyo zibonye ziriruka, ariko ngo ibasha gukena no gusonza. Ariko abubaha Uwiteka bo ntibazagira icyiza bakena. Haleluya. Ariko abashaka Uwiteka, abashaka Uwiteka, iri joro kuba waje imbere y'Imana gushaka Uwiteka, ntabwo uzigera ugira icyiza ukena. Bana bato nimuze munyumve, ndabigisha kubaha Uwiteka. Ninde ushaka ubugingo agakunda kurama kugira ngo azabone ibyiza? Ujye ubuza ururimi rwawe rutavuga ikibi, n'iminwa yawe itavuga iby'uburiganya. Va mu byaha ujye ukora ibyiza, ujye ushaka amahoro uyakurikire, kugira ngo uzashyikire, kugira ngo uyashyikire. Amaso y'Uwiteka, amaso y'Uwiteka ari ku bakiranutsi, n'amatwi ye ari ku gutaka kwabo.
mva umurongo wa 16. Amaso y'Uwiteka ari kubakiranutse n'amatwi ye ari kugushaka kwabo. Nimbura umukiranutse, ijisho ry'Uwiteka riri kuri wowe, kandi ugutwi k'Uwiteka gutegeye akanwa kawe, ibyo uvuga, ibikuva mu kanwa. Iyo turimo dusenga, iyo turimo duhamagara Imana, iyo turimo twinginga Imana, amatwi y'Uwiteka ari ku byo dusaba, ari ku byo dusengera. Ntugahweme, ntugatuze, ntugaceceke, kuko uko usenga, uko winginga Imana, uko uhamagara Imana, ibyo usaba, ibyo usengera, haleluya, ibyo usaba, ibyo usengera biri mu matwi y'Uwiteka. Ndakubwiza ukuri, uyu mwami arakumva, uyu mwami aguteza amatwi, ibyo usengera arabyumva, haleluya. Uko umutakira, uko umwinginga, arumva gutaka kwawe, arumva gusenga kwawe. Amatwi yiwe ari kubyo usaba, ari kubyo usengera, haleluya. Numusenga, numutakira, numwinginga, menya neza ko ibyo usengera, ibyo usaba bigera mu matwi yiwe. Murongo wa 17. Igitsure cy'Uwiteka kiri kubakora ibyaha, kugira ngo amareho kwibuka kwabo mu isi. Abakiranutsi baratatse, Uwiteka arabumva. Uyu ni nawo murongo duhagazemo muri amasengesho turimo y'imisi 7. Abakiranutsi baratatse, Uwiteka arabumva. Abakiza amakuba n'ibyago byabo byose. Iyo utakiye Imana, iyo winginze Imana, igukiza amakuba, ikagukiza ibyago, ikagukiza umuruho, ikagukiza agahinda, ikagukiza ingorane, ikagukiza ibikuremereye. Abakiranutsi baratatse, Uwiteka arabumva. Abakiza amakuba n'ibyago byabo byose. Uwiteka aba hafi y'abafite imitima imenetse, kandi akiza abafite imitima ishenjaguwe. Agahinda kose n'umubabaro wose biri mu mutima wawe, Uwiteka abasha kugukiza, abasha kukubohora, haleluya. Amakuba n'ibyago by'umukiranutsi ni byinshi, ariko Uwiteka amukiza muri byose. Uwo ni umurongo wa 20. Nubwo amakuba, nubwo ibigeragezo ari byinshi, ariko Uwiteka adukiza muri byose. Ndakubwiza ukuri, Uwiteka adukiza muri byose. Ndavuze ngo byose, nta gatoranya. Ntago azagukiza muri kimwe ngo ikindi gisigare kikuremereye, ngo ikindi gisigare kikugoye. Ijambo ravuze ngo adukiza muri byose. Murongo wa 21. Arinda amagufwa ye yose, nta na rimwe rivunika, haleluya. Azarinda amagufwa yawe, nta na rimwe rizavunika. Uwiteka arinda amagufwa y'abakiranutsi, nta na rimwe rivunika. Imana izakurinda ijoro n'amanywa, ntabwo uzigera uvunika. Murongo wa 22. Ibyaha bizicisha umunyabyaha, abanga umukiranutsi bazacirwaho iteka. Wowe ikiranukire gusa, wowe isengere gusa, abakwanga bazacirwaho iteka. Iri ni isezerano. Iri ni isezerano ry'Imana ry'uko abanga umukiranutsi bazacirwaho iteka. Wowe ikiranukire gusa, gukiranuka kwawe biratuma abakwanga bazacirwaho iteka. Murongo wa 23. Uwiteka acungura ubugingo bw'abagaragu be, ntawo mu bamuhungiraho uzacirwaho iteka. Acungura ubugingo bw'abagaragu be,
haleluya. ntawe umuhungiraho uzacirwaho iteka. data, iri joro duhungiye imbere yawe, duhungiye imbere yawe mu gihe isi irimo kudandabirana, mu gihe intambara n'ibibazo n'ibigeragezo biri hirya no hino. duhungiye imbere yawe aya masa, tuguhungiyeho byiringiro bizima, tuguhungiyeho mana yacu. niwo ubasha kutugaburira, niwo ubasha kutwambika, niwo ubasha kutubesha mu mazu, niwo ubasha kwishyura abana bacu minerivare, niwo ubasha kutugirira neza. ntabwo tuzakorwa n'isoni. turagutegereje mu ntambara n'ibibazo n'ibigeragezo ducamo, mu burwayi n'abarwayi bari kumwe natwe. Uwiteka, abagungiro ntibazakorwa n'isoni. turakwiringiye, duhagaze tudatinya, ntabwo tujegajega. twiringiye izina ryawe, twiringiye gutabara kwawe, twiringiye imbabazi zawe n'urukundo rwawe, twiringiye imirimo yawe Mana, twiringiye urukundo rwawe. ugire neza abaguhungiraho, ugire neza abakunda Imana, ugire neza ubwoko bwawe, mu izina rya Yesu Kristo, amen. haleluya. reka tugane ku musozo, tuzakomeza gusenga ku munsi w'ejo. n'ubundi turazinduka ku rubuga rw'abakunda Imana, turimo dusenga, tuzirwa dusenga no ku mugoroba, kandi iza neza ko Imana izakomeza kutugira neza. amasengesho tuzasoza ku cyumweru, hanyuma izindi porogaramu zindi zo tuzazibabwira hanyuma, izo mu cyumweru gitaha. ariko kimwe cyo, dukomeje kwa mu bwiza bw'Imana no kwa mu mbaraga z'Imana. Imana rero ibahe umugisha kandi bagire neza. ariko muri kano kanya nabasigiramo amasengesho yandi, kandi amasengesho meza rwose. wakomeza ukaba imbere